Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka twangire tubahe ikaze twizera ko ibyo murimo byose mukomeje kugubwa neza kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose nibyo mukora byose kandi ko imigisha ikomeje kubibamo ariko Imana igibaha umugisha mu bintu byiza gusa mukora ibibi igihubima n'ujya gukora ibibi Imana igikwima umugisha hanyuma ni gukwima ibyo ukora bifailing hanyuma niba ari byiza Imana igiguha umugisha bigende neza rwose binacemo n'abantu babikunde umeze gusuhuza cyane abantu bose badukurikirana baduha n'ibitekerezo bye bitandukanye kandi bibutsa ko igihe kigeze nanone ngo none dukore rwa rutonde dutange cyagihe nk'uko twari twavuze ko tuzagitanga hanyuma then uwo muntu uza higa bandi rwose turabakunda cyane mwumve ko I love you so much and I love you too nibisanzwe rero is your boy Tupac family ya ndi ni OTV aha hanyuma rero duheruka kuganira ejo bundi abantu twari turi kumwe ngira ngo bakomeza kudukurikirana byanze bikunze tumugenda mumanya kuntu nya tuganira ibintu kibindi ndetse n'ibindi byose uko byabyestaye yango ngo duheruka kuganira hari abantu bazi ibintu byabaye kuri umuntu w'umukobwa waje avuga kubyanye na Samantha avuga ko ngo Samantha ngo ibintu byose ngabeshya nanoze bakaza kubyemeza none na buriya Gilbert akaza kwemeza ngo arabeshya n'ibiki bikinga bya gushyira ukuri ahagaragara hanyuma rero ejo bundi ejo nibwo Samantha menya tari yabibonye Samantha nibwo yampamagaye numva wagira ngo amereze nabi yari asa nk'urimo kuri rukuntu nanjye numva birancanze hanyuma amaze kumpamagara ati wenda sinzi ukuntu imeze mushobora kwibaza rero ngo uyu muntu se turi kumwana imbere ni mama nde ninde ariko byanze bikunze muraza kuhita mumenya impamvu tumufite hano amakuru ya ni meza aha hanyuma rero kugira ngo tubone uko tuganira tujya ngo banze wabwire abadukurikiye hanyuma tuganire neza twendereye ya murakoze amazina yanjye nitwa Nishimwe Magnifique Nishimwe Magnifique Magnifique ya mhm Nishimwe Magnifique bimeze bite se Magnifique meze neza mhm kuma nase meze nk'umuntu witonda ariko Magnifique hagiye bisobanura iki sanye nk'akantu keza akantu keza ya ubwo bimeze kuri keza nanjye mbyumvuka ubyumvuka ariko barabikubwira kuri mwese birasa nkabyo aha hanyuma rero Magnifique uri mama se ufite umugore ufite umugabo nako ha na mugabo mfite uri mama ariko no nize kuheta umwana ewe gara arakangutse cyane kora mutwikiriye eh banze muzembagira aha kamufashe kana hanyuma nundi akomera komeza twibwiye n'undi ugasanga ruko yenda bari wicaye hanyuma manyise kwa tukirimo twibaza amaye umbye ewa komeza urajye komeza umusimba gize nani kuko baza uri umumama oya amaye mwana saka komeje kugira ariko nabararwaye eh nagameze neza nagameze neza mbese yarara umwana atuma tuganira aha hanyuma rero turaganira se gute weye kumwana niko hanyuma banze wibwira abakunzi banoze ba TV banze bakumenye noneho neza hanyuma tubone kuganira neza mazina nitwa Nishimwe Magnifique Magnifique wari wabivuze kare hanyuma murugo ni hehe Kayonza none se waruvuze ngo nagura umubyeyi ko tubona uhetse umwana ntago ari uwanjye ni wamukuru wanjye ni mukuru wawe mukuru wawe ni nde Samantha ee uri umuntu wa Samantha ugiye kongera wongera umuhose cyane none wakunze wa TV rero Samantha ejo twavuga nk'uko maze kubyo Magnifique nyine n'umuntu wa Samantha
twaje tuvugana nyine gutya Samantha numva mbwira ukuntu numva yababaye rero sinzi ikintu ubwo impamvu magnifique ari we bari waje kandi tuzi icyo Samantha yagize cyangwa arashonje bwa arashonje aya muhakabe eh bandi gira bandi bandi katwange bakonje katwa dukona none yongera bandi muhenda yende neza Aku sedih pun dicera, apa nama cakap apa pun nama kacau cek. Aku hanya baru baru bangun, gua belum mata. Eh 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 mpamvu ndi hano ntabwo ari impamvu ishimishije cyane ko byagenze gute natari ya nese ko ubundi kariho kubazanye umwana mama we bimeze bite mama ntabwo ameze neza ntabwo ameze neza ya ararwaye birenze no kurwara birenze kurwara ngiye ko nufatangiye kunera ubwoba ko darutse mwabonye ukuntu ngenze kubikira umwana agahita aceceka kandi ubara ry'umuhetso ntabwo yarira ngabwira ngo bimeze ngo birenze no kurwara byagenze gute paka mu minsi ishize hari umukobwa uherutse gukoresha ikiganiro witwa Eugene. Ya. Uramuzi? Namuzi turaziranye. Muraziranye? Eugene turaziranye cyane ko na mukuru wanjye baziranye. Mwaramusanze yaziranye na Samantha nawe? Baraziranye. Baraziranye? Yego. Rero n'ubundi ejo bakunze bari tivire ejo bundi n'ubundi Samantha yamamaze numva wagira ngo ari kurira sinzi ikibazo nyine yari afite none yasa gute maze ngo uze umuvugire ikiganiro wakoranye na Eugene ubushize ni kimwe mu bintu bitashimishije Samantha ari nayo mpamvu ya numye rwose ngo muze n'uriya mukobwa ngo ni Eugene umuhoze n'uriya mukobwa yego ugira ibyo umubwira se yagutumye yagutumye iki mbese Samantha yarakomeje ararwara kuko cyane Samantha ntabwo ameze neza ahubwo komeza kubona ikiganiro cyawe n'uriya mukobwa ngo ni Eugene ni kimwe mu bikomeza gukomeretsa Samantha ya ikindi kandi akaba yagira ngo niba ari ibishoboka uriya mukobwa rwose amagambo ari gukomeza kuvuga muteranya ayahagarike pe nuse nawe urabizi ko nuze Samantha yaraziranye n'uriya mukobwa bita Eugene abizi none se nge nanjye hari ibyo nyine yavuze twibaza se hari ikintu uriya mukobwa yabapfa na Samantha hari icyenda abagira gute ku bwanjye ntekereza ko cyaba gihari kubera ko ibintu byose uriya mukobwa yavuze ntabwo ari byo ahubwo ngewe nibaza ikintu bapfa cyangwa se ikintu cyatuma amubeshyera yamuserereza sinzi icyabiteye none se ntuze bavuga ko ntuze bajya kumuterera ivi Samantha nawe wari uhari
nari mpari iwa ruhari mbese nura mukobwa yarahari aho yarahari mbese ubere uje akimara kwivuga kuri nanjye nari baze se hari kintu abafana Samantha mbese basha hari kintu bigeze gupfa ku buryo cya oya nacyo ntacyo Samantha none ahubwo kugira ngo wowe se nuko Samantha yavuze ngo genda bari mvugira ko yari yambwiye ko ashobora kuza nawe we byagenda ute kubereke atahisaza ntabwo ari kubishobora kubera ko ntabwo ameze neza pe ameze neza kandi byose byatewe n'ibinyoma by'uriya mukobwa yamuvuzeho yo ntabwo byakunze kaboneka niwe wawe nose umaze iminsi ko nageze kuza kwa Samantha ngo na Samantha yibana wenyine we nawe muri abantu yanjye naje kumusura mamaze iminsi itatu mamaze iminsi itatu yego meze ko muravukana bya nyabyo turavukana meze ko hari umuhungu bigeze kuvuga ngo uvukana Samantha mvana mugira musaza wanyu arahari witwa gute ariko urabona ko ugenze rwose umwana cyangwa arashaka kuvamo akoma mu cyaro yawe hanyuma rero ko nzaretse umwana ahise acecheka wabonye ko mwebwe muri sabana wowe udacecete hanyuma rero ndi nkubaza nti mugira musaza wanyu nagira ngo numve koko uvukana Samantha na musaza wacu turamufite wamufite witwa nde witwa Blaise witwa Blaise muvukana kwa byeyi bombe tuvukana ku mubyeyi umwe muvugana ku mubyeyi shabanza aribyo banza muvukana kubavuza ariko mbese mbyemera none se wowe noneho ukaba Samantha yagutumye ngo iki muri rusange kuko narinzi kubwo ari wiri bwiyizire wagenda ubwo ngubwo yenda kubera ko ari we nyine ufiteho ikibazo nyine bwe Samantha bitewe n'ukuntu ameze ntabwo byari gukunda kwa asa hano niyo mpamvu yahisemo kuntuma cyane ko n'umwana atari kumushobora wenyine ya byabaye ngombwa ko muzana nawe akaba yanumye kuri Ejeni ngo ngire ibyo mumubwirira hanyuma rero bakunze wa TV urabona ko umwana atameze neza mugani ariko rwose nari mbizi ko nanze ko ari Samantha uri buze kuko ejo niwe twavuganye na Ejeni nawe namuvugishije hanyuma umwana mu gihe nkiri kumuhoza kugira ngo turagire vuba ujye kumureba hanyuma yenda abe yanamuha n'akabere then mpamagare ntuze Ejeni numve nawe aze muganire umubwire yenda ibyo Samantha yagutumye nibyerekeranye n'iki se n'ikiganiro Ejeni mwagiranye ubushize cyane ko kirimo amagambo aseza asebanya cyangwa se asesereza Samantha Samantha kubera ko nta kuri kubirimo kandi ni kimwe mu bituma cyangwa se mu byatumye kano kanya Samantha atameze neza hanyuma reka ndebe ukuntu muhamagara then azenda muvugane kugira ngo tunagire numva hano ageze numva ariko dutinza wabugiye mu rugo yenda tukaza basanga mu rugo cyangwa n'ukundi kundi ariko reka nze banze muhamagare numve ariko wabonye ko ngurusha gufata umwana se muhamagare wasenda muhamagara gute n'umwana we
banaraye muteguje rwose numve ngo uyu mukobwa niwe niwe watumye gusa amata ngaremba cyane yego amara bikira mariya amagare konzo arutubimo mba kono no bitanoroshye kumbe Samantha yararwaye twabimenya Hello Hello Amakuru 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 ni meza Neje ni tuvugana Ego Aha Ah ni paka ni wa muntu mwahanye gahunda nyine ko muri buhure nuko nkoresha indi nimero Ugeze hehe se Eh Ugeze hehe Uva w'igikondo Uri igikondo No uragira urazina hagi hari hari tugeze Uva dafuta mu 33 Minota ingahe? Minota. Birafata nk'iminota nk'icumi kuko ndafite akamoto nyine. Eh. Yangana utebuke. Uze. Uze yangana utebuke uze kuko umuntu uri kumwe arashaka kugenda. Eh. Okay, nayo ubwo ndaje kanyirevo. Sawa sawa. Mubye we ngaraje rero ngo reka tube twihanganye ho gatoya umwana rero urabona ko giye atuza nako nako ndi mumusubiza kubera ko biturira ahita arira nta kibazo ha hagi umwana nubuhe numuhungu numukobwa numuhungu habwo sinya nagira ngo kubera umuhungu yari kwita nyanga kubera ko naye ndo umuhungu oya ntabwo ajyangana nako ajyangana naze uko yarari kuri abarambiye mu mugongo abarambiye mu mugongo hanyuma rero abihanganye gatoya dutegereza uwo muntu aze umugezeho ubutumwa nanditse Samantha koko siko nigeze menya ko yarwaye za yarwaye ibigawe ahubwo abakunzi be bakomeze kumusengera komeze kumusengera aye ntabwo naye menya ahubwo nzaza kumusura we ejo ushobora kuzaza kumusura ni karibu nawe uzaba uhari nzaba maje ufite fiance oya Ese wati tugafiyasa. Agucece turambenze. Ugucece turambenze tu. Hanyuma ko nzatubireka tube dutegereje nyine ubwo nahagera turaza tugira gute tubigira.